Uyu mugoroba tugiye kuvuga ku bimenyetso birindwi, kandi turaza no kuvuga ku mpandaro zirindwi. Ibi ni ibintu bigari cyane, ariko turimo turinjira ahantu h'ingenzi cyane, aho dusanga ibi bintu bitureba cyane ndetse mu buryo budasanzwe. Ndaza kubivuga uko biri, kandi ndasenga ngo ubwo tugiye kubyinjiramo, kandi ni ibintu bishya kuri mwe, wenda mutanumviseho cyangwa mutifuje no gusobanukirwa, ndasenga ngo mutaza kubigira ibisigara, ahubwo kugira ngo tubirebe kugeza aho ishusho yose isobanuka. Ni nk'ishusho idasobanutse, kandi icyo twakora muri uyu mugoroba umwe ni ugushyira iyo shusho ahagaragara, kandi isa n'umwenda udodesheje amabara menshi udasobanutse. Ariko nidushyira rimwe ukwaryo kugeza aho iyo shusho iri bugaragara isobanutse, akamaro k'igitabo cy'ibyahishuwe karatangira gusobanuka. Ugumane nanjye niba hari ibintu bishya cyangwa bigaragara ko nta busobanuro bifite. Ibimenyetso birindwi byanditse mu gice cya gatandatu, ariko kugira ngo bisobanuke byanditse mu bice bibiri na none igice cya kandi cya gatanu. Kandi ni ingenzi kwibuka ko ibice ntacyo bivuze ubwabyo, kuko ibice byo muri Bibiliya byongerewemo nyuma. Siko Bibiliya yanditswe. Bibiliya yari yanditswe nk'imizingo, ntiwayigabanyamo imibare cyangwa ibice. Ibice ni ubwumvikane bwabayeho kugira ngo umenye aho uri n'uko ubona isomo runaka. Umwana w'intama amena kimwe muri ibyo bimenyetso. Mbere y'uko amena ibimenyetso ngo tubwire ibyagombaga kuba ku isi, yabanje kuduha ishusho y'intebe y'ubwami iri mu ijuru, imwe mu ishusho y'intebe y'ubwami bw'isanzure. Tekereza kureba iyo ntebe y'ububasha. Ibyashuci cya kane murongo wa mbere. Hanyuma y'ibyo ngiye kubona, mbona mu ijuru urugi rukinguye, kandi numva rya jwi nabanje kumva rivugana nanjye rimeze nk'iry'impanda rimbwira riti, uzamuke uze hano nkwereke ibikwiye kuzabaho. Hanyuma y'ibyo, iri ni iyerekwa rya gihanuzi. Muri ako kanya mba mu mwuka, nuko mbona intebe y'ubwami iteretswe mu ijuru, mbona n'uyicayeho. Ariko kuko ufite umutima unangiwe utihana, wirindirije umujinya uzaba ku munsi w'uburakari bwawo bw'amateka y'Imana, kandi ni nabyo Imana izatangaho umugayo ku munsi izaciraho abantu w'iteka muri Yesu Kristo. Abaroma 2:5-16. None ni cyo ntebe y'ubwami yari bereyeho. Intebe y'ubwami ni icyicaro cy'umwami w'isanzure, kandi umwami w'isanzure ni umucamanza w'isanzure. Mbere y'uko Imana itwemerera ko tubona ibizaba hano ku isi no kubona ubuhakanyi buzaza n'ibintu biteye ubwoba abantu bazakora, iduha ishusho y'ububasha bwayo n'ubushobozi bwayo, kandi ikaduha ishusho y'uko nubwo urundi ruhande rusa n'urwatsinzwe, atwitayeho. Kandi Imana izaba umucamanza, kandi nyuma yaho hazaza urubanza. Hazabaho urubanza, igenzura, isomwa ry'urubanza, nyuma hazazaho ishyirwa mu bikorwa ry'urubanza. Ni amahirwe mu kuzaba iburyo, kuko twese dukwiriye kuzagaragarizwa imbere y'intebe y'imanza ya Kristo, kugira ngo umuntu wese ahabwe ibikwiriye ibyo yakoze akiri mubiri. Urugero rw'Abakorinto 5:10. Ntimwishuke, Yesu atwitayeho, Imana itwitayeho. Ibyakozwe n'intumwa 17:31, kuko yashyizeho umunsi wo guciraho urubanza rw'ukuri rw'abari mu isi bose, izarucisha umuntu yatoranije, kandi ibyo yabihamirije abantu bose ubwo yamuzuye. Ntimukore ikosa, Yesu
umunsi umwe azashyira iherezo ku cyaha. Ibyahishuwe 4:3, uwari uyicayeho yasaga n'ibuye ryitwa yasipi n'irindi ryitwa sardiyo, kandi umukororombya wari rwose iyo ntebe usa na simaragido. Sinasobanura uko Yohana yasobanuye ikuzo ry'intebe y'Imana yabonye. Iyo ntebe yari igoswe n'izindi ntebe 24, intebe 24 zizengurutse intebe. Kuri izo ntebe mbona abakuru 24 bicayeho bambaye imyenda yera, no ku mitwe yabo bari bambaye amakamba y'izahabu. Ni ukuvuga ko hari abakuru 24 bicaye bazengurutse intebe y'Imana. Kuri ya ntebe y'ubwami haturukaga imirabyo n'amajwi no guhinda kw'inkuba. Yabonye ibishashi by'umuriro n'ijwi ry'Imana rimeze nk'inkuba, kandi amatabaza 7 yaka umuriro yamurikiraga imbere y'iyo ntebe. Ayo matabaza n'imyuka 7 y'Imana, ibi twari bisobanuye Imana ni imwe, hari umwuka umwe, ariko 7 isobanura ibihe nk'uko twabinyuzemo. Imana itwitayeho mu myaka yose n'uyu nguyu turimo tuwushyizemo. None abo bakuru 24 ni bande? No mu buturo bwera bwo ku isi hari abakuru 24, tubisoma mu gitabo cy'ibyo ku ngoma igice cya bwa mbere rw'ibyo ku ngoma 24:7 atubwira iby'ubufindo bwa mbere bwafashe Yehorayibu, bwa kabiri ufata Yeyada, maze bikurikiraho bwa 3, 4, 5, 6, 7. Hatubwira abo bakuru aba ari bo n'uko batoranijwe. Habivuga mu buryo burambuye ukomeje ku murongo wa 19. Hageza ku bakuru 24. Ibi ni byo bije byabo uko bakoraga ngo bajye binjira mu nzu y'Uwiteka bakurikije itegeko bahawe na Aroni sekuruza wabo nk'uko Uwiteka Imana ya Isirayeli yamutegetse. Mu buturo bwera bwo ku isi hari abakuru 24 bakoranaga n'umutambyi mukuru wari Aroni. Niba ubwo ku isi bwashushanyaga ubuturo bwo mu ijuru, mu buturo bwo mu ijuru hari abakuru 24 bakorana n'umutambyi mukuru, kandi ni Yesu mu buturo bwera bwo mu ijuru. Nibyo agaciro kumenya aba ari bo, ariko ntitwabwiwe aba ari bo, ariko dushobora gukeka bamwe. Joshua 4:6, imbere y'iyo ntebe hariho igisa n'inyanja y'ibirahuri. Yabonye uwo mujyi utangaje, isa n'isarabwayi, kandi hagati y'iyo ntebe no kuyizenguruka hari ibizima 4 byuzuye amaso imbere n'inyuma. Abo ni bande? Ikizima cya mbere cyasaga n'intare, icya kabiri gisa n'ikimasa, icya gatatu cyari mu maso hasa n'aho umuntu, naho icya kane cyasaga n'ikizu kiguruka. Ibyo bizima uko ari 4 byari bifite amababa 6 byuzuye amaso impande zose no mu nda. Ntibiruhuka ku manywa n'ijoro, ahubwo bihora bivuga uweru wera niwe Mwami Imana ishobora byose, niyo yahozeho kandi iriho kandi izahoraho. N'amagambo atangaje muri Yesaya 6:2 hari andi magambo ashobora kudufasha. Aravuga ngo abaserafi bari bahagaze hejuru yayo. Umuserafi wese afite amababa 6, 2 yatwikiraga amaso ye, 2 yatwikirizaga ibirenge bye, 2 yarahagurukishaga. Turimo turavuga abakerubi. Ni imiterere y'abamarayika. Bari bafite ubwiza no gutuza, bari abanyembaraga ku buryo Yohana yabasobanuye nk'inyamaswa, arangije abaha ikirango cy'intare n'ikimasa n'umuntu n'ikizu kiguruka. Ubona icyubahiro bahaye Imana, kiduha icyitegerezo cyo gutungana kw'Imana. None bashushanyaga bande? Mu busobanuro bwa kera, intare ishushanya imbaraga, ikimasa gishushanya umuhati, umuntu ashushanya ubwenge, n'ikizu kigashushanya umuvuduko. Babona ibintu byose bazengurutse, bari bazi ibintu byose kandi bari begereye Imana. Abakerubi batwikira. Ubundi ni ukugaragazwa kwa Kristo. Intare ni ikimenyetso cy'ubwami, kandi Yesu ni umwami.
ikimasa cyangwa inyana ni uwumvira. Ni ikimenyetso cya Kristo cyo kumvira. Umuntu yari afite mu maso asa naho umuntu. Kristo yabaye umuntu ku bwacu, bishushanya ubumuntu bwe, kandi ikizu kiguruka mu byanditswe gikoreshwa nk'igishushanyo cy'ubumana. Yesu yaravuze ati, nzabatwikira nk'uko ikizu gitwikiriza amaba yacyo. Ni igishushanyo cy'ubumana. Niba Satani yari umukerubi utwikira kandi ni umumarayika waguye kandi yifuje kuba nk'umukuru nyir'ibihe, biratangaje ko ibi nabyo ari byo yaka. Iyo ubonye ibishushanyo, rimwe na rimwe twogeza ibyo bishushanyo, ariko bimwe muri ibyo biri mu byanditswe kandi Satani arabyigana kubw'impamvu. Ariko mu cyumba cy'Imana uhabona intama y'Imana, ni umwami, ni we wo kumvirwa, ni umuntu, yabaye umuntu ku bwacu, ariko ni Imana. Uko niko ashushanywa. Ibyo bizima bihaye yicaye kuri ya ntebe ihoraho iteka ryose, icyubahiro no guhimbazwa n'ishimwe, b'abakuru 24 kubita imbere y'iyo ntebe bakaramya ihoraho. Biratangaje cyane. Iteka ryose bakajugunya amakamba yabo imbere y'iyo ntebe bakavuga bati, mwami wacu, Mana yacu, ukwiye guhabwa icyubahiro no guhimbazwa n'ubutware koko, kuko ari we waremye byose. Bibiliya irerekana rwose umuremyi uwo ari we. Ibintu byose byaremwe ni jambo rya Yesu Kristo, niko Bibiliya ivuga. Ariko ibyo turabirebaho mu kindi cyigisho. Mbona nicaye kuri ya ntebe igitabo mu kuboko kw'iburyo cyanditswe imbere n'inyuma kandi gifatishijwe ibimenyetso birindwi by'ubushishi. Mbona marayika ukomeye abaririza n'ijwi rirenga ati, ninde ukwiye kubumbura kiriya gitabo no kumena ibimenyetso bifatanishije? Ntihagira uwo mu ijuru? Hari abantu mu ijuru cyangwa uwo mu isi cyangwa uw'ikuzimu? Nta n'umwe mu bapfuye yatoranijwe, yewe naho yaba yarakoze ibyiza, yaba Aburahamu cyangwa umwami Dawidi cyangwa Adamu ubwe, nta n'umwe watoranijwe ubasha kubumbura icyo gitabo habe no kukireba. None abo yabonye mu ijuru bari mu ijuru ni bande? Abakerubi twabyumva bari abamarayika, ariko se abakuru 24 bo bari bande? Bibiliya itubwira ko Yesu amaze kuzuka mu bapfuye, ibituro byakinguwe, se si byo? Maze umusaruro wa mbere urazuka, kandi Bibiliya ivuga ko ubwo Yesu yinjiraga mu ijuru yashyinjiranye n'iminyago ye, se si byo? Abo bantu Yohana yeretswe ni abazutse icyo gihe maze bajyana na Yesu mu ijuru. Bibiliya itubwira nanone ko hari abandi bantu bari mu ijuru. Urugero ni nka Enoki yimuwe adapfuye ajyanwa mu ijuru, ese si byo? Eliya nk'uhagarariye bose abazahindurwa nyuma y'umwuzure nawe yatwawe n'amagare y'Imana mu ijuru, ese si byo? Na Eliya ariyo. Kandi hari isomo ritangaje muri Yuda, aho Mikayire arwanira umurambo wa Mose na Satani. Mose nawe yagize umuzuko udasanzwe maze ajyanwa mu ijuru. Niyo mpamvu Eliya na Mose bagaragaye ku musozi w'aho Yesu yahindukiye ngo bamwongere imbaraga mu gihe cy'umubabaro yari arimo no kumukomeza mu gihe cye cya nyuma. Ni ukuvuga ko hari abantu mu ijuru, kandi muri abo bigaragara ko harimo
makumyabiri na bane bakorera mu buturo bwera bwo mu ijuru n'abakuru makumyabiri na bane. None ni bande mu by'ukuri? Ntitwavuga ngo ni kanaka na runaka. Dushobora gukeka ko wenda Mose yababamo, cyangwa Eliya, cyangwa Enoki, ariko andi mazina ntitwayamenya. Tuzabibona umunsi umwe, tuzamenya ngo bari bande. Ni nkuru itangaje, ubuturo bwo ku isi bwasaga n'ubwo mu ijuru. Ariko nta muntu washoboraga kumena ibyo bimenyetso. Wenda bari bakwiye mu maso y'Imana kugira ngo bimurwe mu ijuru, ariko ntacyo bakoze kuko nta muntu wo mu ijuru no mu isi cyangwa se mu kuzimu wabayeho wari ushoboye kumena ibyo bimenyetso. Ariko nyuma habonetse igisubizo. Ibyahishuwe 5:4. Nuko ndizwa cyane nuko hatabonetse ukwiye kubumbura icyo gitabo habe no kukireba. Iki gitabo cyari gifatanyijwe n'ibimenyetso 7. Mu bihe bya kera by'Abaromani bakoreshaga ibimenyetso n'isezerano, cyari gifatanyije ibimenyetso 7. Icyo gitabo kitarabumburwa nta murage wari kubaho. Iyo igitabo gifatanyije ibimenyetso 7 kitabumburwa nta murage wari kubaho. Twari kuba tubuze by'iteka ryose. Niyo mpamvu yarize. Ariko iyo bimenwa maze igitabo kigasomwa, hari kubaho ibyakurikiyeho, noneho tugacungurwa. Ariko hariho umwe wagize ubushake n'isezerano, ntiwashoboye kugifata, kuko ubundi iyo upfuye maze ukagira isezerano, wabaho ushinkiriza kuri uwo wagifunguye, se si byo? No kubishyira mu bikorwa. Kandi niba uwari bugifungure yari uwari warapfuye, ubwo ufite ikibazo kuko yari yarapfuye kandi ntazongera gupfa. Ubwo ni Imana kandi yarazutse kubw'imbaraga ze. Tubona ko umwe muri abo bakuru arambwira ati, wirira, dore ntari umuryango wa Yuda n'igishyitsi cya Dawidi aranesheje ngo abumbure igitabo amene ibimenyetso 7 bigifatanishije. Ubwo rero ntitwari tukibuze, Imana muntu yari hari. Nuko mbona hagati ya ntebe. None kuki yari hagati y'iyo ntebe? Yicaye mu ntebe y'Imana. Bya bizima 4 no hagati y'abakuru, umwana w'intama ahagaze asa n'uwatambwe, afite amahembe 7. Ihembe ni intebe y'ubwami, n'amaso ahantu hose ni umwami. Irebye mu gitabo cya Daniyeli uzahabona ko ihembe rihagarariye umwami cyangwa ubwami. N'amaso 7 areba ab'imyaka yose, ariyo myuka 7 y'Imana itumwa kujya mu isi yose. 7 araza akura cya gitabo mu kuboko kw'iburyo kuyicaye kuri ya ntebe. Amaze kwenda icyo gitabo, bya bizima 4 n'abo bakuru 24 bikubita imbere y'umwana w'intama bafite inanga n'inzabya z'izahabu zuzuye imibavu, ari masengesho y'abera. Amasengesho y'abera ni imibavu, kandi binyuze muri Kristo amasengesho aremerwa ku Mana. Ni ishusho itangaje dufite aha ngaha. Maze indirimbo z'ijuru zuzura icyo cyumba. Ubwo baramyaga umwana w'intama, maze baririmba indirimbo nshya bati, ni wowe ukwiye kwenda igitabo no kumena ibimenyetso. Aha hari igisubizo. Kuko watambwe wacungurishijwe amaraso yawe. Abo bakuru 24 bavugaga ibi. Bari abantu cyangwa bari abamarayika? Bagomba kuba bari abantu. Kuki? Kuko bari abacunguwe. Niko kuri, ubu tumenya ko hari abantu mu ijuru kandi ni abacunguwe, kandi abari mu ijuru ni abazutse Yesu azuka, nk'uko twabivuze n'abandi 3 bibiri tubwira bahinduwe cyangwa bagize umuzuko udasanzwe.
kuko watambwe ugacungurirwa Imana abantu bose Imana kubw'amaraso yawe bo mu miryango yose n'indimi zose n'amoko yose n'abantu bose biragaragara ko ntawe yasize. Hari abizera ko agakiza kabaho ku kuvuka bakavuga ngo ndi mu ruhande rw'ukuri cyangwa ngo ndi mu bwoko bw'ukuri ubwo narakijijwe. Abayuda ni uko bizeraga, kandi hari amatsinda y'abizera ko bakizwa no kubw'ingaruka z'ibyababanjirije. Hari imyizerere myinshi hano hanze: gukizwa kubw'izina, gukizwa kubw'imirimo, ariko simbyinjiramo. Hariho abizera ko niba bambaye imyambaro myiza kubw'ibyo barakijijwe kandi bakifata nk'ab'isi. Nta gukizwa n'umubatizo, nta gukizwa n'ibyo wambaye cyangwa uko witwara cyangwa uko uhagaze. Ukizwa kubw'umushyikirano ugirana na Yesu Kristo. Uko ni gukizwa. Uwo ni we waducunguje amaraso ye, ntabwo ari ibindi, si mu ndimi runaka cyangwa abantu runaka cyangwa ubwoko, kuko byo dusanga birutana. Ukabahindurira Imana yacu kuba abami n'abatambyi kandi bazima ku isi. Ijambo ryiza, bazima ku isi. Ndareba numva ijwi ry'abamarayika benshi bagose ya ntebe na bya bizima na b'abakuru, umubare wabo wari inzovu inshuro inzovu n'uduhumbi n'agahumbagiza. Hano hari ibihumbi byinshi. Bavuga ijwi rirenga bati: umwana w'intama watambwe niwe ukwiriye guhabwa ubutware n'ubutunzi n'ubwenge n'imbaraga no guhimbazwa n'icyubahiro n'ishimwe. Nguko uko mu ijuru hameze. Intsinzi yari yande? Yesu Kristo. Ntacyo dufite cyo gutinya. Ni ingenzi cyane kuko Imana yatanze iyi shusho, maze atinda cyane ku kutwereka ibigiye kuba ku isi. Biratangaje kuba hari iby'ingenzi n'ibiteye ubwoba. Hari abizera ko ubukristu ari ugutsindwa. Ese mwaba muzi ko ukwibona kwa Satani ariko kwamuteye kugwa? Ubwo Yesu yari abambwe ku musaraba, yari atsinze mu bubasha n'icyubahiro, nibwo yavuze ibyo gutsinda urupfu. Kandi ibyo ni byo itorero ryose rya Gikristo. Ikibi gitangaje cyari cyarageze ku isi kizahindurwa n'intsinzi ya Yesu Kristo. Iyo isanzure itegeze kubona, ntimwishuke. Yesu atwitayeho. Kandi nitujya mu cyigisho cyacu gikurikira muzabyibuke, kuko bizaba ari ibintu biteye ubwoba tuzavugaho. None rero dushobora kumwenyura kandi tukaririmba kuko tumaze kumenya iherezo. Nuko numva ibyaremwe byose byo mu ijuru no mu isi n'ikuzimu no mu nyanja n'ibirimo byose. Iyo ni ishusho y'amoko menshi, ishimwe no guhimbazwa n'icyubahiro n'ubutware bibi byicaye ku ntebe y'ubwami y'Umwana w'Intama iteka ryose. Buzaba ari ubwami bw'iteka ryose. Nuko bya bizima bine, abakerubi, barikiriza bati amen, b'abakuru 24 abacunguwe, bikubita hasi baramyihoraho iteka ryose. Twimukiye ahari intebe y'ubwami, tugiye ku nkuru z'amafarashi yo mu byahishuwe, ukumenwa kw'ibimenyetso. Nuko mbona Umwana w'Intama amena ibimenyetso, ibyahishuwe 6:1, kandi mbona amafarashi n'uyicayeho atwaye ifarashi y'umweru, nuko agenda anesha. Nanone tugiye kuvuga ku bihe birindwi, ibihe byigamanyijemo nk'uko twabibonye
ku matorero arindwi. Kuko amatorero arindwi atubwira ibyerekeye uko itorero ry'Imana n'amakosa yaryo, Imana ntakihisha, kandi itubwira ko ibi n'ibi bigiye kubaho ku itorero. Aya mafarashi ashushanya ikindi kintu agiye kugabanya n'ubundi cya gihe, ariko arasobanura cyane ubutumwa n'uko itorero rizaba rihagaze n'umurage waryo. Ariko Satani arwanya ubwo butumwa nk'uko arwanya umwana w'Imana, arabwanga n'umutima wose. Igihe abonaga ifarashi y'umweru, umweru uhagarariye iki? Ese ushushanya iki? Ugukiranuka. Niko Bibiliya itubwira, ushushanya gukiranuka. Kandi nta muntu n'umwe ukiranuka keretse Kristo. Kandi yari afite umuheto mu kiganza cye. Hari ibishushanyo byinshi dukwiye kwiga. Kandi hari n'uwari wicaye ku ifarashi itukura, hari n'ifarashi y'umukara, hari n'ifarashi yari itwawe na rupfu. None abatwaraga amafarashi ni bande? Ibyashuwe 6:1-2. Kandi mbona umwana w'intama amena ibimenyetso, kandi ifarashi y'umweru uwari uyicayeho yari afite umuheto. Ni igishushanyo, ni ikamba, naryo rifite icyo rishushanya. Nibyo yahawe nuko agenda anesha kandi ngo ahora anesha. Hano hari intambara, intambara. Turabona gutsinda mu gihe cy'intambara. Zaburi 64:7 haradusobanurira, ariko Imana izabarasa. Ese nduzarasa? Imana. Bazakomeretswa n'umwambi. Ninde wari ufite umuheto? Ni Imana. Mbese imigezi niba Uwiteka yarakariye? Cyangwa se uburakari bwawe bwari ku migezi? Cyangwa umujinya wawe wari ku nyanja kugira ngo ugendere ku mafarashi yawe no ku magare y'agakiza kawe? Umuheto wawe, hano turabona iyo shusho, warawujishuye rwose. Imyambi y'ijambo ryawe niyo muvumo wavumishije imiryango Sela, wasataguje isi imigezi. Habakuki 3:8-9. Hano tubafite ishusho nziza. Imana yaba yitaye ku kurwanyisha isi ibitekerezo? Oya. Ahubwo ni ubutumwa, ni ijambo ry'Imana, kandi umwambi niwo warashwe, maze ukazana ubutumwa bwiza mu mutima. Kandi ubutumwa bwa mbere bwatangiye ubwo Kristo yahangaga itorero rye, ni ubutumwa bwo gukizwa binyuze muri Yesu Kristo, kandi bwabwizanyijwe imbaraga n'ukuri. Kuko Imana yari yaritoranyirije abantu bashaka guhagararira gukiranuka n'ukuri. Itorero rya mbere. Umurage w'ubutumwa bwiza wari wuzuye. Buri wese yari azi ko Yesu Kristo ari Imana, we wenyine ko ashobora gukiza, kandi ko binyuze amaraso ye twacunguwe. Ubwo nibwo butumwa bwabwiwe isi ngo butange umurage w'ubutumwa bwiza, kandi ukwizera gutsinda. Umweru ushushanya ukwizera kuzuye. Umugore wambaye imyenda y'umweru mu bombi byahesha ubashushanya ukuri mu kwera kwako. Umugeni wacunguwe kandi wejeshejwe amaraso y'umwana w'intama. Muguma mu byo twizera, mwubatswe neza ku rufatiro mutanyeganyega, kandi mutimurwa ngo muvanwe mu byiringiro biheshwa n'ubutumwa mwumvise. Abakorosayi 1:23. Ni ingenzi cyane. Niba waremeye ubu butumwa kandi ukaguma ku rutare ku buryo utavaho, uba uhagaze mu kuri. Kugira ngo wubake mu kwizera, kugira ngo utavaho, ukwiye kumenya ijambo ry'Imana ukarirya. Bisobanuye kuryinjiramo neza kandi ukabaho nk'uko ryanditse. Ibyo tuzabireba kubaka kukuri ku buryo utakuvaho ni ingenzi cyane. Tuzabireba hanyuma. Ikimenyetso cya kabiri cyaramenwe. Haza ifarashi y'umutuku. Umutuku ni ibara ry'iki?
ibitambo. Ni ibara ry'amaraso, ni ibara ry'ibitambo. Birebye ku matora arindwi, irya mbere ryari Efeso, muraryibuka? Ryari itorero ryari rifite ubutumwa bwiza n'amahame meza. Bari bazi kugenzura abiyita Abayuda, Abakristo kandi batari bo, kandi n'abashakaga kwinjira mu myizerere yabo bakabakuramo. Hakurikiyeho irindi torero ryitwa Simuruna. Mwamubyibuka? Mer, byagenze bitaho? Habaye igihe cy'akarengane, hameneka amaraso menshi. Amaraso menshi yaramenetse, kandi impamvu amaraso yamenetse ni uko Satani yateshaga agaciro ubutumwa bwiza. Nubu arakoresha imbaraga ze zose ngo abugoreke. Abanyakuri bahitagamo gupfa aho kuba bava mu byizerwa. Abatari bashikamye mu byizerwa, niki bakoze? Batangiye kwifatanya. Inzira yo kwifatanya itangira gufunguka buhoro buhoro, maze ifarashi itukura y'ubutumwa bwiza irasohoka. Nuko haza ifarashi itukura, wicayeho ahabwa gukura amahoro mu isi ngo bicane, kandi ahabwa inkota ndende. Inkota ni iki? Ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana iyo rivuze ikavuga ikintu kimwe bizana intambara. Ese intambara ibabaza? Intambara iganisha ku rupfu, maze bamwe bananijwe n'inzira. Hagomba gukurikiraho kumeneka kw'amaraso. Ni igihe cy'akarengane gakomeye, akarengane k'Abaromani na Nero. Ibyo ni byo twavuze ubwo twavugaga ku matorero. Akarengane karakomeje kugeza igihe cya Konstantine. Mu gihe cy'akarengane, icyo cyari igihe cyo kurimbura ubutumwa bwiza. Amenya ikimenyetso cya gatatu. Ikizima cya gatatu kiravuga kiti ngwino. Nuko ngiye kubona mbona ifarashi y'umukara, kandi uyicayeho yari afite urugero rw'indatira mu ntoki ze. Numva hagati y'ibyo bizima bine igisa n'ijwi rivuga riti, urugero rumwe rw'ingano rugurwa idenari imwe, n'ingero eshatu za sayiri zigurwa idenari imwe, naho amavuta na vino ntugire icyo bitwara. Ibi ni ibishushanyo bitangaje. Hano hari igipimo, kandi ibara ryacyo ni umukara. Umukara ubusanzwe ni ikinyuranyo cy'umweru. Ese siko biri? Hari ikintu cyanduzaga ukwera k'umurage w'ubutumwa bwiza guhinduka umukara. Hari cyasigaye kidahagije ingano na sayiri, kandi hari ibindi bintu byagumanye ikibazo: vino n'amavuta. Ibi bishushanya byose bishushanya umurage w'ubutumwa bwiza. Ingano ni ikigereranyo cya Yesu Kristo. Yesu Kristo yavukiye muri Betelehemu. Betelehemu yagaburiraga isi. Yesu yaravuze ati, ndi umutsima w'ubugingo. Yesu ni we mutsima w'ubugingo wavuye mu ijuru. Umutsima uri mu byago. Na sayiri nayo isarurwaga cyane muri Isirayeli. Baturaga sayiri. Amaturo ajungurijwe yabaga ari amababi ya sayiri, kandi ashushanya umuzuko wa Yesu Kristo n'umubiri wa Kristo w'umurage. Ingano na sayiri ntibyari byuzuye. Ubutumwa bwo gukizwa n'ubuntu bwa Kristo burihutishwa, ariko Imana iracyakora, kandi yaravuze ngo ntugire icyo utwara amavuta na vino. Amavuta ahagarariye iki? Ni igishushanyo cy'Umwuka Wera. Bayisukaga mu bitereko by'amatabaza kugira ngo isi ibone umucyo w'ukuri. Kandi vino ishushanya amahame. Yesu yaravuze ngo ntawusuka vino y'umutobe mu mifuka ishaje.
ntiwasuka ubutumwa bw'agakiza ka Yesu Kristo mu mifuka idashobora kubwakira. Vino ni igishushanyo cy'ubutumwa bwiza. Yesu yaravuze ati, ndi umuzabibu, mwe muri amashami. Niwe uduha ubugingo abinyujije mu murage w'ubutumwa bwiza. Izi ni zo nyigisho zihutishwa, zikigishwa uko abantu bishakiye. Ifarashi y'umukara biragaragara ko ishushanya igihe aho ijambo ry'Imana ryari rihishwe, kandi aho niho kwifatanya kwari kwarinjiye. Aho niho Constantine yari yarahuje ubupagani n'ubukristo, ni ukugoreka ukwizera. Iyo twaye nk'uko ab'icyo gihe bitwaye, mwirinde ubwanyu, mwirinde n'umukumbi wose, kugira ngo muragire itorero, kandi muri mwe ubwanyu hazaduka abantu bavugira ibigoramye. None ni gute mu itorero rya mbere hashoboraga kwaduka abavuga ibigoramye? Guhera mu itangiriro, mu ntangiriro hariho umugabo witwaga Simon Magus, mwamumwibuka muri Bibiliya. Yibwiraga ko yagura imbaraga z'Imana amafaranga ye, mwamubyibuka. Ariko Petero yaramucyahiye, yamucyahiye mu maso ye, kandi yarababajwe nabyo, yarababajwe nabyo cyane. Simon Magus yari uwo muri Samariya, yari yarandujwe n'ubwenge bwa Babuloni. Nitujya mu mateka nk'uko byagaragaye, byashoboka ko ari we nkomoko y'ubuhakanyi, kandi ubwo buhakanyi naho Kristo ashyirwa hasi kuruta uko ari kugira ngo twikire hejuru. Mu magambo make, ubwo buhakanyi bwari iwa mu mwambi mu Kristo bwa mbere. Umusaraba wa Kristo wari icyungo cy'amateka, ariko iby'ukuri ribijugunya hasi rikajya ribasha ibyo rigambiriye. Hari imbaraga yaje yagombaga gusenya umurage w'ubutumwa bwiza. Gucungurwa binyuze muri Kristo gusa byasimbuwe n'ibisabwa n'itorero. Ibyo ni byo by'ibanze byabaye, maze itorero byigira umuhuza hagati y'umuntu n'Imana. Mu cyumba cyo kujya kuri Kristo ukajya mu itorero wari umunsi mubi. Imana yatanze itegeko, ariko umuntu we yihaye ubushobozi bwo guhindura itegeko ry'Imana kugira ngo ahuze n'ibyo ashaka. Mu matorero tugira Mutagatifu Petero, cyangwa se yari muri Jupiteri, yavuye mu ngoro ya Jupiteri. Matorero Mariya yahindutse umuhanuzikazi, umuhuza, maze amatorero akigisha ko nta mpamvu wakizwa bitanyuze mu bushake bwa Mariya. Ibyo ni ubuyobe. Ibyo byose byarijijwe, byari ukwivanga k'ubupagani n'ubukristo. Bibiliya ivuga neza ko nta rindi zina munsi y'ijuru y'isi n'ijuru twahawe gukirizwaho muretse rya Yesu Kristo. Nta rindi zina. Ariko abo bahuza bose batangiye kwinjizwa, aho abapagani bari bafite ibigirwamana byinshi byinshi, bari bafite abatagatifu benshi cyane, maze ukaba warashoboraga kuba ufite ikibazo ukabyegera kugira ngo ukizwe n'imirimo kugira ngo uzinjire mu ijuru. Ariko ni byiza kwigira kubabanje mbere yawe. Aya niyo yari amahame y'itorero ryo mu myaka yo hagati, kandi ni amahame y'uyu munsi. Bakavuga ko ushobora kugira ibyo ukuramo niba ushaka, maze ukagendera ku byo abakubanjije bakoze. Ibyo benshi babyita ubutagatifu. Ese iyo nyigisho yaba ari iya Bibiliya
Ese buri kimwe cyaba kijyanwa mu rubanza imbere y'Imana kuvuga ibyo wakoze? Yego, niko biri. Abatagatifu bose barakozwe maze bagirwa umwihariko. Kandi uko kubagira umwihariko ni kimwe n'ibyo dufite mu bupagani. Ikigirwamana kimwe cyabaga cyihariye kukwitaho mu rugendo, ikindi cyabaga cyihariye kukwita ku mutungo wawe, maze ukagira ibigirwamana byinshi. Ubu iyo ukeneye kugenda, ni byiza kugira mutagatifu Christopher akakuzenguruka, kuko ashobora kugufasha mu ngendo zawe. Iri ni itorero ry'ubuyobe, kandi hamwe na Yesu Kristo nta kuyoba kubaho. Wenda ni umwami w'abami cyangwa si we, kandi ibyo bituruka ku mahitamo dukora ubwacu. Nk'uko tujya mbere mu mateka y'abatwaraga amafarashi yo mu byahishuwe, haza ifarashi y'igitare igajutse ishushanya urupfu. Bigaragara ko hari ukwimuka mu gihe aho ubutumwa bwiza bwabaye umukara, umwijima w'ubuhakanyi, kugeza aho gupfa. Ubutumwa bwiza bwarapfuye. Bibiliya iravuga ngo ntukiremere igishushanyo kibajwe cyangwa gisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi mu butaka cyangwa mu mazi yo hepfo n'ubutaka. Ntukabyikubite imbere, ntukabikorere. Kuva 25. Amagambo ateje ikibazo mu mategeko 10. Bite se no kuyakuramo bakayajugunya mu ngarani? Iyo urebye mu gitabo Kagategesi mu Yobu, urasanga ko iri tegeko ryakuwemo kugira ngo havungurwe inzira yo gukora ibyo abantu bahozemo mbere. Constantine ni we wa mbere watangiye gushyiraho amategeko yo guhuza imitekerereze y'abantu, aho kumvira no kwita ku myemerere y'ijambo ry'Imana maze ukitiramo gukurikiza ijambo ry'Imana. Abantu batangiye kwishingira ayo mategeko, kandi Constantine ni we wa mbere washyizeho itegeko ryo kuruhuka urugero. Muri iyo minsi yo kujijwa, umunsi w'abapagani wo gusenga izuba usimbura isabato ya Bibiliya. Biratangaje iby'ihindagurika ryaberaga aho. Itorero rya mbere ryakurikizaga isabato. Hari ahantu habiri gusa hatubahirizwaga isabato mu itorero rya mbere. Aha mbere hari muri Alexandria, ahahoze ishuri rikomeye ryaje guhinduka icyicaro cy'ubuhakanyi, ahandi hari i Roma. Aho hantu hombi hari ibyicaro byo kuramya izuba. Biratangaje kubona igihe Alexandria yasenywaga, imbaraga zose zimukiye i Roma maze yikwiza ku isi yose. Muri iyo minsi yo kujijwa, umunsi w'izuba wasimbuye isabato ya Bibiliya. Tubibwirwa na Eusebius ngo uwo wari umwepiskopi ukomeye wo mu gihe cya Constantine, ko Constantine kugira ngo yinjize imyizire ya gipagani yimuriye imigenzo ye ku by'abandi bari basanzwe bemera. Byanditse mu gitabo cya Development of Christian Doctrine, page 32. Ibi ni byo batangiye gukora, batangiye kuyoba muri ubu buryo. N'uwitwa Arthur P. Stanley aratubwira ngo igiceri cya Constantine ku ruhande rumwe cyari gihimbyeho izina rya Kristo, ku rundi hariho ishusho y'ikigirwamana cy'izuba. Nk'aho batahangara kureka ubuvugizi nyarumuri. Izina ritangaje nyarumuri. Uyu munsi natwe dufite abantu bita abafite urumuri, abamurikiwe. Ni itsinda ryiyita Illuminati. Ibyo tuzabireba uko tuzakomeza kujya mbere. Aha hari ubuyobe bwahawe intebe. Ugukuzwa kw'izina rya kera rya gipagandya
dies solis cyangwa umunsi w'izuba mu buryo butangaje ryaturutse ku bwumvikane bw'abapagani n'amarangamutima ya Gikristo. Aho wari umunsi wa mbere wategetswe na Constantine kubw'impamvu ze, abapagani n'abakristo bahita bawemera kimwe no gukuzwa k'umunsi w'izuba. Byanditse mu gitabo cyitwa History of Eastern Church, paji 184. Aya ni amateka, ntitwayahakana, uko niko byagenze. Uko mu itandatu niko birivuga, Uwiteka aremye ijuru n'isi, inyanja n'amasoko n'ibintu byose. Ese interuro yaba muri iyi minsi iri kurwanywa n'abanyabwenge bo ku isi? Yego. Hari ijambo rikomeye mu ijambo ry'Imana ritari kurwanywa muri iyi minsi turimo. N'ibirimo byose ku munsi wa karindwi iraruhuka. Icyo cyatumye Uwiteka aho umugisha umunsi w'isabato akaweza. Kuva 2021. Aho ubuhakanyi bwari bwarinjijwe, bwahinduye ishusho y'ubukristo. None byagendekeye bite abakristo bashakaga kugenda uko ibyanditswe bivuga? Byabagendekeye bite? Bagombaga gukurwa ku isi, bakicishwa inkota. Ni amateka y'ukuntu byakozwe mu shitani. Ni amateka ateye ubwoba tutatekereza mu isi uyu munsi. Ese itorero rya mbere ryahoze he? Ryatangiriye he? Ryatangiriye muri Roma? Oya. Ryatangiriye muri Yerusalemu? Aho niho ryatangiriye. Aho niho ubukristo bwari bufite icyicaro, maze bukwira mu burasirazuba bwo hagati. Ni aho Paulo yabwirije cyane. Yabwirije muri Aziya nto. Aho niho yabwirije, kandi aho niho itorero ryakuriye. Maze byagukira muri ako karere kose. Ubu ni Iraq na Iran na Pakistan, no gukomeza kugera mu Buhinde. Aho uko niko birivuga. No muri Egiputa, no muri Afurika ya ruguru, aho ni ubukristu bwakwiriye. Ariko uyu munsi, ubukristu bwakuwe mu byicaro bwari bwaho bwahoze, maze busimburwa n'indi myizerere irwanya Kristo n'ubumana bwe. Nibyo bitangaje tuzabirebaho. Imana iha umugisha umunsi wa karindwi iraweza, kuko ari wo Imana yaruhukiyemo imirimo yakoze yose. Inkoranyamagambo ya Gatolika iratubwira ngo itorero nyuma yo guhindura umunsi wo kuruhuka iwukuye ku isabato y'Abayuda ku munsi wa karindwi w'icyumweru, bakoze itegeko rya gatatu ry'icyumweru ku munsi wera w'umwami wo kubahwa. Yasomye mu inkoranyamagambo ya Gatolika umuzingo wa kane, paji 153. Kuki ari itegeko rya kane? Kuki atari itegeko rya kane nko muri Bibiliya? Kuko bakuyemo itegeko rya kabiri rivuga ngo ntukiremere igishushanyo. Ese icyo sukura si ukunyuranya n'ijambo ry'Imana? Uko si ukwandukura ibyanditswe? Ni ukuri? Si ibyo gusa, ahubwo bafashe ubutware bw'Imana yavuze ngo wibuke kweza umunsi w'isabato kuko ndi umuremyi wawe kandi narakuremye. Barabyanze baravuga ngo oya, nzihitiramo igihe uvuze ngo kora iki kuko ndi umutware mushya. Ikibazo si umunsi, ahubwo ikibazo ni ubutware. Ninde ufite ububasha? Uwashyizeho amategeko niwe ufite ubutware. Uwahinduye amategeko yavuze ko ari we ufite ububasha kurusha uwahozeho mbere. Ese nibyo? Aha hari imbaraga ivuga ngo mfite ububasha kurusha Imana nzahindura. Ni ikibazo cy'ububasha? Ntiwitandukanye n'Imana. Abatambyi bacyo bishe amategeko yanjye ku rugomo, banzirura ibintu byanjye byera, ntibashyize itandukaniro hagati y'ibyera n'ibitejejwe, ntibamenyesheje abantu gutandukanya ibyanduye n'ibitanduye. Ezekiyeli 22:26. Aya ni amagambo atangaje. Baziruye amasabato,
nta tandukaniro bashyize hagati y'ibyera n'ibitanduye. Twebwe se ntitubwirwa ko hari itandukaniro? Bakatubwira ngo bo nta tandukaniro? Ese si byo? Nusoma muri NIV haravuga ngo Yesu yatangaje ko ibintu byose ari bishya. NIV niko ivuga, ariko Bibiliya yitira umwami Yakobo siko ivuga. Ibyo biratangaje ko tuzabirebaho, n'ibintu bigoye ubu. Ifarashi y'umukara ishushanya icyo gihe cyose cy'ubuyobe, aho ibintu byose byatangiye guhinduka. Guhera muri 538, ubuyobe bwagize imbaraga. Umwepiskopi wa Roma yagize imbaraga zo gukosora abagorozi. Bisobanuye ko yigize umutware wo guhungabanya uko imitima y'abantu ihitamo. Biratangaje. Si Imana, ahubwo umuntu niwe wafashe uwo mwanya. Kandi iyo umuntu yihaye ubutware bw'Imana, ubutumwa bwiza buba bupfuye. Kuko Bibiliya yanjye iravuga ngo nta rindi zina dukwiye gukirizwamo. Kandi Bibiliya yanjye iravuga ngo kandi nta wundi muhuza utari Kristo Yesu. Kandi Bibiliya yanjye nanone iravuga iti, iyo umuntu acumuye, dufite umurengezi, kandi uwo murengezi ni Yesu Kristo. Ariko ubu dufite undi murengezi. Dufite kujya ahandi hantu gushakayo imbabazi. Kandi dufite umuntu utubwira ngo ibi ni byo, ibi si byo. Kandi ibyo bitandukanye n'icyo ijambo ry'Imana rivuga. Iki ni ikibazo. Nuko amenya ikimenyetso cya kane, mbona ifarashi y'igitare igajutse, kandi uyicayeho yitwa Rupfu. Kandi kuzimu aramukurikira. Ikuzimu imva. Aya ni amagambo ababaje y'ukuntu ubutumwa bwiza bw'agakiza bwageze ku rugero rwo gupfa. Nuko bahabwa ubutware bwa kimwe cya kane cy'isi. Izi mbaraga zimuye ubutumwa bwiza zayoboraga kimwe cya kane cy'isi. Biratangaje cyane. Ese ni irihe dini rya Gikristo riyoboye kimwe cya kane cy'isi? Ngo babicisha inkota. Iri ni ijambo rishya, inkota y'amagambo. N'inzara. Inzara y'iki? Hari inzara ku butaka bw'iki? Bw'ijambo ry'Imana. Ese itorero ryo mu myaka yo hagati ryataye ijambo ry'Imana? Yego. Baba baraciye Bibiliya? Ese cyari icyaha cyageze ku rupfu kugira ngo mu gusoma Bibiliya? Yego. Amateka arabyemeza. Sindi kurwanya umuntu uwo ari wese, ndi kurwanya imyizerere n'ibyihishe inyuma y'imyizerere. Hari abantu benshi bashonje ukuri muri buri myizerere yose yo ku isi. Kandi nizeye ko Imana ibafata nk'abayo, kuko bagenda bakura uko babonye umucyo. Ntidukwiye kuba abacamanza rero. Turavuga imisengere. Ni imiramirize ibabaje. Papa wanjye yashakaga kuba umupadiri w'itorero rya Gatolika rya Roma. Yari umugatolika mwiza cyane. Nakuze ndi umugatolika w'i Roma. Nyuma yaho mba umuhakanyi. Ndongera none mba umugatolika nanone. Nyuma mvumbuye Bibiliya, nsanga hari ibintu byinshi nizeraga bitari bihuje na Bibiliya. Nagombaga guhitamo, kandi nizera ko buri muntu wese akwiye kugera kuri urwo rugero aho yakwikorera amahitamo yo kuzurwa n'ijambo n'inyigisho z'abantu, cyangwa kuzurwa n'inyigisho z'Imana n'urupfu n'ibikoko byo mu isi. Ni gute yicaga? Yicishaga inkota mu buryo bw'amagambo ayo yihimbiye, yicishaga inzara y'ijambo ry'Imana, kandi akicisha ibiboko n'inyamaswa zo muri Daniyeli n'ubwami. Kandi izo nyamaswa enye wabonye n'ubwami bune buzaboneka ku isi. Daniyeli igice cya karindwi.
yicishaga imbaraga za politiki. Itorero ryo mu myaka yo hagati ryaba ryarakoze ibyo? Yego, turebye abawaldensi bakuwe ku isi, abawaldensi mu Bufaransa, umubano wa mbere hagati y'Abanyaburayi na Roma wari umunyakuri. Clovis aba umwami w'abami w'ikirangirire kubera impamvu, kandi abahakanyi bose barishwe, maze ubutumwa bwiza burapfa. Abantu bihaye umwanya w'Imana, abakristo bashya mu mitekerereze n'imyitwarire bari bameze kimwe n'abapagani ba kera. Ukwiyongera kwabo mu matorero ntibyakuyeho ubupagani. By'ikinyuranyo, ukwizigama kw'abapagani babatijwe kwasobanuraga ko ubupagani bworoheje imbaraga z'ubukristo ku rugero rw'ubukristo bwananiwe. Yanditse mu gitabo cyitwa Centuries of Christianity, A Council History, kuri paji 58. Amateka ahamye ibyo, kandi sinabihindura. Si njye wabishyizeho. Ndababwira ibyo igitabo cy'ibyahishuwe cyavuze ku byerekeye ibi. Ukwizera kwarapfuye. Noneho imihango ifata intebe mu cyimbo cyo kwizera umwana w'Imana. Igihe nari mu Gatolika, nicaraga mu rusengero, kandi nashoboraga kumenya ibi nkurikije umwigisha, umushyitsi yabaga ari muri kiliziya kandi yari Imana. Narayisengaga, nakundaga kuhicara, maze nkakunda kuvuga ngo kuki utansubiza, kuki nakuzanira ibibazo byanjye ngo tuvugane nk'inshuti. Ibintu byose byari imihango. Ukeneye kuvugana n'Imana? Vuga ndakuramutsa Mariya icumi, dawe uri mu ijuru icumi, ndakuramutsa Mariya icumi, dawe uri mu ijuru imwe, ndakuramutsa Mariya icumi, maze byose ukabisengera kuri rozari, maze uherutse kwicuza kubwo kwizera. Nubona bidakoretse, wongere nanone. Ni byiza kubikora cyane. Ese uko ni ukuvugana n'umuntu runaka? Ese uko ni ko wavugisha umuntu ukunda? Abantu bafite inzara yo kuvugana n'Imana. Abantu bafite inzara yo gukora no kumva ikiganza cyera. Ariko abantu bibwe ubwiza no koroha ko kuganira n'Imana. Isengesho si ukumanura Imana, ahubwo isengesho ni ukutuzamura ku Mana. Ese ubwo si uburyo bwiza bwo gukuzwa? Tugumana ibibazo hano ku isi nta gisubizo. Iyo Imana ari isengesho riri aho ryanditse, aho tukakavuze ngo Mana mfite ikibazo, ese nazi iwawe? Ndahamya ko Imana izadufungura amatwi, kandi izumva buri kibazo cyose dufite. Dukwiye gushyira Imana ibibazo byacu binini cyangwa se bito. Nta wundi dukeneye. Ni ukwizera gukomeye, kandi nitubisobanukirwa, ibindi byose uko byaba byiza, uko byaba bisa kose, hatari urukundo ntacyo bimaze. Niki Salomo yavuze? Ati, nahitamo kuba mu nguni z'ibisenge aho kugira inzu yuzuye ibabi by'amashu, cyangwa inzu yuzuye ibyo kurya byiza itarimo urukundo. Ese ntibisobanutse neza? Ni byiza kuba umukene ariko agira urukundo, aho kuba umukire uhorana uburakari. Nta kosa riri mu kuba umukire. Imana yaha imigisha abakire, kuko ugukunda amafaranga ni wo muzi w'ibi byose. Iyo usize urukundo inyuma niho uba ufite ikibazo. Habayeho kwihuza kw'itorero na Leta, hakoreshejwe gushyira imbaraga ku mahame. Ubukristo bwahindutse imyizerere y'ubwami bwa Roma busimbura ubupagani. Ubukristo nk'uko bwahoze mu myaka y'umwijima bwahinduriwe izina ryo kwitwa ubupagani. Ndetse mu gitabo Church History, igice cya kabiri, section ya 7, ayo ni amahame yashyiriweho n'itorero ubwaryo. Banavuze ko ikigirwamana Pan kitapfuye. Ubupagani buyoboye isi n'uyu munsi, kandi ari gukuzwa
kuba papa gusumbya ubumuntu. Ubwo ni ubushitani bwabayeho mu mateka y'umuntu. Waba wari ubizi? Gukuza igice kimwe kikayobora amahitamo y'abandi. N'uyu munsi dufite icyo kibazo. Hari bamwe bizera ko ibyo kuko bizi iby'iyobokamana ngo bafite uburenganzira bwo kuyobora umutimanama wawe. Buri muntu wese yigera ku mana ukwe, kandi Bibiliya niko yigisha. Keretse ushatse guhindura Bibiliya, ibyo tuzabirebaho. Hari aho yahinduwe, si ku ba kera, n'ubu birahari. Ushobora gusoma Bibiliya ya kera ya Luteri n'Abadage, biratangaje. Ushobora gusoma Bibiliya y'Ikilaramaya, biratangaje. Ushobora gusoma Bibiliya yose y'Ikirusiya n'Igiserebiya, ahantu hose ku isi ukabisoma neza. Ariko haracyari ikibazo. Aho tubona ugukuzwe k'ubupapa gusumbya abantu basanzwe, ibyo ntaho biri muri Bibiliya. Ariko inzira y'umukiranutsi ni nk'umuseke utambitse, ugakomeza gukura ukageza ku manywa. Imigani 4:18. Umucyo w'ukuri ugombaga kwinjira muri uwo mwijima. Imana ntiyashobora kwemera ko ubutumwa bwiza bwarimbuka. Imana icyo yagombaga gukora ni itorero ryagombaga gukurikiraho ngo rizane umucyo wa Bibiliya mu bantu. Mwibuke ku matora 7, hari itorero ryakurikiyeho Sarudi, ryashanyaga ubugorozi ngo bagorore ibyari byarapfuye. Si ibintu bigoye mu by'ukuri. Amenagimenti cya 5, mbona munsi y'igicaniro imyuka y'abishwe bahawe ijambo ry'Imana n'ubuhamya bahamyaga. Batakana ijwi rirenga bati, ayi mwami wera w'ukuri, uzagezayo kudaca amateka no kudahora bari mu isi ihora amaraso yacu. Yaba iyi myuka iri munsi y'igicaniro niho ikwiriye kuba iri? Yaba ayo maraso y'abera atakambira Imana? Uzageze kudaca amateka. Ndatekereza iyi ari ishusho tugize ahangaha. Abishwe bose kubwo kwizera, abishwe bose kubwo kwizera baratakambira Imana. Umuntu wese muri bahabwa igishura kera babwirwa kumara n'ikindi gihe gito baruhuka, kugeza aho umubare w'imbata bagenzi babo na bene se bagiye kwicwa nkabo uzuzurira. Imana iravuga ngo mbitayeho, bigiye kuba bibi. Ariko mutegereze abantu bose mu mateka bicwa bahowe kwizera, kubwo kwizera aho buzuzurira, maze ubwami buzabone kuza. Ibyo byari ibikoresho by'iyicarubozo. Nta cyagomba guhagarika ubutumwa bwiza. Waba uzi ko n'ibi bikoresho by'iyicarubozo byakoreshejwe mu cya 1974? Biratangaje. Franco muri Frank wo muri Espagne bakoresheje ubu buryo bw'iyicarubozo no muri za 1970. Bakundwa, ubwo nagira umwete wo kubandikira ibyo agakiza dusangiye, nibisemo ko maswe no kubahugura kugira ngo mushishikare kurwanira ibyo kwizera abera bahawe rimwe bakageza iteka ryose. Ntimucike intege, kuko bamwe baserereye muri mwe rwihishwa bagenewe kera gucirwaho iteka n'abantu batubaha Imana bahindura ubuntu bw'Imana yacu isoni nke, bakihakana Yesu Kristo ari we wenyine databuja. Yuda 3:4. Mu itorero rya mbere ugusesera kwarinjiye, none ntikibahakanye Yesu Kristo ni we Uwiteka Imana wenyine n'Umukiza wacu Yesu Kristo uhakanye. Turaza kubona ibyo bakoze kuko tuzabyinjiramo neza. Aba bantu hari ikintu badukoreye kandi nta n'icyo tuzi. Ese ntibabaje? Imana ikeneye ko tumenya. Nk'uko isi ipfukiranije uruhande rumwe ku rundi, igice kimwe ku kindi cy'ubuhendanyi n'ubuhakanyi byinjijwe mu itorero. Si amahame apfuye yakuzaga umuntu nk'ibigirwamana gusa, ahubwo inyandiko zipfuye zanduje ijambo ry'Imana.
Ariko aho hari abawaldensi baba barakiriye izo nyigisho, babaga mu itorero rya Siriya mu ipfundo ry'Ubukristo, ntibabaga i Roma. Bagumanye ibyanditswe byera muri icyo gihe. Biratangaje ko ayo moko yose yari afite ibyanditswe, ariko nanone hakaba hari ibindi byanditswe byakoreshwaga muri Alexandria no muri Roma. Ibyo tuzabirebaho mu bindi byigisho. Aba bantu batangiye bagize ijambo ry'Imana inkingi, bararyigishije ku bw'iryo jambo isi yose yari bafitiye umwaga. Babakuyemo amenyo n'inzara, barabatwitse, babishe nabi, bakubitaga imitwe y'abana babo ku mabuye, babajugunye munsi y'imisozi, ariko ubutumwa bwiza ntibwashobora gupfa. Iryo ni itorero rya kera ry'Waldense. Bibiliya niho yacapiwe nanone. Buhoro buhoro kwizera kongiye gukura. Icya 370, ijambo ry'Imana ryahawe ijambo na Wycliffe. Mu cya 400, ukubaha Imana kurusha umuntu, maze aricwa kubwo kwizera kwe. Yohana Hus. Abo ni abantu bambaye imyenda y'umweru. Gukizwa n'ubuntu, Martin Luther. Mbega umunyambaraga. Yaba yarakoze ibintu byose mu kuri, siko biri. Ahubwo umuntu yaba yarageze ku bwenge yari afite. Niko byagenze. Intwari maso yanjye. Yaba Yohana Hus na Wycliffe, abo bose ni intwari. Tyndale. Abo bose batanze ubuzima bwabo kubw'ukuri. Martin Luther yari afite umuhati wo kugenda akavuga ngo ibi ni amafuti, dukwiye kubikosora. Kandi twabonye ko aho mpagaze aha nta kindi nzakora. Johann Calvin nawe araza. Yaba yaragize ibitekerezo yajishije, amahirwe anaya, ibitekerezo byose. Yaba Amerika rishingiraho. Itegeko Nshinga rya Amerika rishingiye ku byo Calvin yanditse ngo umuntu wese yisobanura ku Mana ukwe ku byo yahisemo. Urwo ni urufatiro rw'Itegeko Nshinga rya Amerika. Ubwo ni ubukalvinisme. Yari afite ibintu byinshi bitari byo, ariko se yaba yaragaragaje ukuri kwe ku bakurwanyaga. Abo bantu bose barapfuye. Kandi hariho inzibutso z'icyubahiro cyabo uyu munsi. Maze William baraza mu cya 350, maze bavumbura umubatizo wo kwibizwa. Ukuri kwiza kwa Bibiliya. Nk'uko twabivuze ubushize, uko kwizera kose ntikwemewe, kuko abenshi bavuze ko batakwakira uwo mucyo mushya kuko bari basanzwe basenga nk'ababanjirije. Icyo si ikibazo cy'ababanje, icyo ni ikibazo cy'abakurikiye, si sibyo? Abakurikiyeho bari bafite ikibazo kuruta babanje, kuko iyo bavumburaga ukuri bagombaga kukwemera. Ariko siko byagenze. Ubu dufite itorero ryacitsemo ibice uyu munsi. Nuko mugende muhindure abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubigisha kwitondera. Aho havuga iki? Kwitondera ibyo nababwiye byose, kandi ndi kumwe namwe kugeza ku iherezo ry'isi. Mateyo 28:19-20. Ibi ni ibintu by'ingenzi cyane, ibintu byose. Nzemera ibyo abashumba banjye bavumbuye. Ibi bintu byose nta na kimwe. Niba uri gushaka itorero, ni iki ukwiye gukora? Ni ukwiye gushaka itorero rihuje n'ukuri kose ko kwizera kose? Ese ni ukwiye gushaka itorero ryo Bibiliya ihuza n'amahame yaryo? Byibura rihuje na Bibiliya? Ntukarebere ku bantu. Abantu si abo kwizerwa. Ukwiye kureba kuri Bibiliya n'icyo yigisha. Kandi niba ari cyo Bibiliya yigisha, Bibiliya yonyine, igendana n'ibyo. Ese ntibyaba bigoye cyane? Hakurikiyeho Wesley ashyira hejuru Yesu Kristo nk'uko atari yarigeze akuzwa mu isi ya mbere. Ubumana bwa Kristo Yesu. Niba Umukiza Yesu atabaye urufatiro, umwanditsi we kwizerwa kwacu tukamwibagirwa. Bibiliya ntibyemera. Mbega kuvumbura ukuri. Nuko mbona mena ikimenyetso cya 6. Habaho igishyitsi.
Biratangaje, tugeze mu gihe gitangaje cyane. Ubugorozi bwakoze icyo bwagombaga gukora. Amatorero yakurikiyeho, Sarudi yari ayahe? Ese murayibuka? Philadelphia. Habayeho ugukwirakwizwa k'ukuri, ariko mbere y'icyo gihe hari ikintu cyari kigiye kuba. Nuko mbona menikimenti ya gatandatu, habaho igishyitsi cyinshi, izuba ririrabura nk'ikigunira kiboheshejwe ubwoya, ukwezi kose guhinduka nk'amaraso, n'inyenyeri zo mu ijuru zigwa hasi, nk'uko umutini iyo unyeganyejwe n'umuyaga mwinshi uragarika imbuto zawo zidahashije. Ese ibimenyetso byo mu kirere byarabaye? Yego. Mariko yavuze kimwe muri byo muri Mariko 13:24, ariko muri iyo minsi hanyuma y'umubabaro ako ni akarengane gakomeye, aho abantu b'Imana bakorwaga mu isi mu gihe cy'imyaka yo hagati mu matsiko n'intambara y'imyaka 30 n'intambara mu myaka y'amajana na Bartholomew Knight barakurikiranywe. Nyuma haboneka umucyo, kandi nyuma y'umubabaro warangiye nko mu 1798. Ibyo tuzabigarukaho mu kindi gihe, ikindi cyigisho. Izuba ririjima n'ukwezi ntikuva umwezi wako. Ayo ni amateka ya Ware muri New Hampshire. Kubera ko ubukristu bwari bwarahunze, ubukristu bushingiye kuri Bibiliya bwarahunze buva mu Burayi, bwigabanyije mu duce dutandukanye two mu isi, muri Leta nshya, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, by'umwihariko muri Afurika y'Amajyepfo no muri Australia. Aho niho ubukristu bwahungiye. N'amateka atangaje nk'ibyabaye muri utwo duce tw'isi uyu munsi. Umunsi wijimye w'Ubwongereza bushya wagaragaye ku bakuze n'abana ku tariki 9/5/1780, ahagana saa 5, ukomeza kwira nk'aho hari haje ijoro. Abantu baretse imirimo yabo, inka zagiye mu biraro byazo, intama zibumbiye mu nzitiro zazo, n'inyoni zigurutse zisubira mu byari byazo, n'ibisiga bisubira mu byari byabo. Ayo ni amateka ya Ware muri New Hampshire mu 1785-1888. Ukubara kwigenga ko kuri tariki 8/6/1780 heravuga ngo muri icyo gihe cyose isanzure ryari ricuze umwijima nta byiringiro. Byageze bivuga ngo hari ukwezi kuzuye kandi kwari kumeze nk'amaraso, nta kintu cyagaragaraga kandi hari umwijima nko muri Egiputa mu maso y'abantu. Ni ibihe bikomeye kandi bitazibagirana. Itegeko Nshinga rya Connecticut byari mu nteko, bahise barireka kubera uwo mwijima baracumbitse. Kandi Herschel, umuhanga mu by'ikirere, yemeje ko umunsi wirabura ku itariki 19/5/1770 ni ibintu ubumenyi bw'ikirere butashobora gusobanura. Ntibyarubwira kabiri, nta n'impamvu yabiteye mu rwego rw'ubuhanga butavugaho. Noneho ku itariki 13/13/1833 byari bitangaje mu kirere hamanukaga inyenyeri 200,000 ku isaha. Hari umucyo utangaje. Igitangaje cyane ni uko zavaga ahantu hamwe zose. Ubusanzwe habaga inyenyeri ahantu hose, ariko ubu ntazo. Zavaga ahantu hamwe noneho zikuzura ikirere. Nta muntu wari warabonye ibintu nk'ibyo kuva kera. Kandi hamwe n'ibyo bihe byabayeho igishyitsi cy'i Lisbonne neza biherekana nk'uko biriya bivuze. Hari ikintu gishya cyagomba kuvumburwa. Buna Mireri ni uwa mbere wavumbuye mu 1782-1889, watangaje gushakisha ikintu kidasanzwe muri Bibiliya, kandi yabonye ibintu bitangaje mu buhakanyi, mu buhanuzi. Nyuma y'iminsi 33 ubuturo bwera abone kwezwa, yamaze iby'iyo minsi maze avumbura iby'ubuhanuzi bwa Mesiya, ari we Yesu, no kwezwa k'ubuturo bwera. Maze atekereza ko ese ibi byaba bisobanuye ko agiye kuza kugaruka. Maze atangira kubwiriza ko Yesu agiye kugaruka mu 1844. Kubera ko yabonaga ko kwezwa k'ubuturo bwera ari ukwezwa kw'isi, ariko Yesu ntiyaje mu 1844. Mu 1844 hariho itsinda ry'abantu bizeraga biyitaga Abadivantiste. Abo ntibari Abadivantiste gusa 7, ahubwo bari Abadivantiste, abantu bizeraga kugaruka kwa Kristo, kandi bari baraturutse muri buri dini ryose rya Gikristo. Bari mu Batista, Abametodiste, mu Presbiteriyene,
bavaga ahantu hose. Hari abigisha barenga 200 bo mu matorero yose bizeraga ubwo buhanuzi bwo kugaruka, bwo kugarura ubuzima. Ariko siko byagenze. Ariko cyakozwe byafunguye ibyiringiro byo kugaruka kwa kabiri. Kandi William Miller ni umurage wo kwiga ubuhanuzi n'akamaro k'ubuhanuzi mu mateka ya Gikristo. Uko kuri gukomeye kwakomeje kugaruka mu mitekerereze y'abakristo. Ugusanga guheruka kwagombaga kubaho kujuje ukuri kose. Itegeko ry'Imana, amahame ku gupfa n'ikuzimu, kandi ibyo bintu byose ni gute twabaho, ni ibiki Imana dusaba kugira, ibyo bintu byose byagombaga gusanwa. Kuko Imana ntiyari kurangiza isi itabanje kurasira umucyo wayo ku bwoko bwayo ngo ibibamenyeshe ukuri kose kwari kwararetswe. Ukuri kwagombaga gusubizwaho. Noneho Kristo akagaruka. Icyo yaravuze ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye, Yohana 14:15. Uvuga ko nkunda ntitondere amategeko yanjye ni iki? Ni umubeshyi kandi ukuri ntikuri muri we. Babibambye ku musaraba. Yesu aravuga ngo amategeko ntazavaho, ntaho azajya. Ijuru n'isi byavaho, ariko nta gace cyangwa ijambo na rimwe rizava mu mategeko kugeza aho byose bizuzurizwa. Birumvikana neza ko abantu bose bakurikije amategeko y'Imana twajugunye imfunguzo zacu zose, kandi n'abakobwa bato n'abagore bajya bagenda batekanye nijoro nta bwoba. Niba abantu bose bubahije amategeko y'Imana, ese si byo? Amategeko y'Imana agiye kuzaba ikibazo ku iherezo ry'ibihe, guhera itsinda ry'abantu rishaka kuyahindura, aho bavuga ngo turakomeye kandi dufite imbaraga kurusha Imana, tuzahindura amategeko ye. Bansengera ubusa ku nyigisho bigisha amategeko y'abantu. Mateyo 15:9. Iyo umuntu yikujije ku rugero cyangwa kurenza Imana, ukwiye kumenya ko ari igihe cy'Imana cyo gukora. Kandi uzitwa uwica ibyuho, kandi usibura inzira zijya mu ngo. Nuhindukira ntukandagira isabato ukanga gukora ibyo wishakiye ku munsi wanjye wera, ahubwo ukita isabato umunsi w'umunezero, umunsi wera w'Uwiteka, ukawita uw'icyubahiro, ukawubaha. Hazabaho ugusibanganywa kw'icyuho. Umwobo uri ku rukuta uzaturinda mu gihe cy'ibibi. Amategeko ntabwo yashyizweho kuduhagarika. Amategeko yabereyeho kuturinda, nk'uko umugabo cyangwa umugore ukunda abana be abazengurutse amaboko maze akabashyiraho amabwiriza yo kubarinda. Kandi isabato yagombaga kwitwa umucyo, si umutwaro. Abayuda bari barahinduye isabato umutwaro, bari barishyiraho amabwiriza agoranye yo kuyikomeza. Nutari kwishimira no kugenda ngo ajye kureba abo akunda, hagombaga kubaho gusanwa k'ukuri kw'amategeko no kwizera mu ijambo ry'Imana. Ibyahishuwe na Yohana bitubwira nk'uko byagombaga gukurikirana. Nuko mbona marayika wundi aguruka arengeje ijuru afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose ngo abubwire abari mu isi bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose. Avuga ijwi rirenga ati, nimwubahe Imana muhimbaze, kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Muramye yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Ibyahishuwe 14:6-7. Ubutumwa bwiza, ubutumwa buhoraho bugomba gusubiraho. Abayuda bishingikirizaga ku kubaha amategeko, ariko babambye Yesu ku musaraba. None ubu abakristu bishingikiriza kuri Kristu maze bakabumba amategeko ku musaraba. Ese abo bose murumva badafite ikibazo? Ese si byo? Amategeko n'ubutumwa bwiza birajyanirana. Niba ukeneye guhitamo Yesu nk'umukiza wawe,
ukeneye gutegurirwa kumwakira nk'umwami wawe, ese si byo? Kandi umwami ni umuyobozi, kandi umuyobozi agira amategeko, nibyo? None se niki kigoye bwo gukunda Yesu ugakomeza amategeko ye? Ntibigoye rwose? Niba nkunda umugore wanjye n'umutima wanjye wose n'ubwenge bwanjye bwose, ese nzashaka undi? Oya. Kandi nintekereza ku ngaruka bizazanira, umubabaro no kubabazwa, byaba bifite agaciro gushaka undi? Niko kimwe no ku Mana. Niba nkunda Imana n'umutima wanjye wose n'ubwenge bwanjye bwose, nzakenera gukora indi Mana? Ese kubera iki? Izo zindi Mana zimaze iki? Ntacyo zankiza, nta n'icyo zamarira. Ni byiza gukunda no kuguma ku Mana. Nuko amategeko rero afite icyo asobanuye. Hano hari ubutumwa buvuga ngo Imana niyo muremyi. Ese isi ijya yigisha iki? Ivuga ko twabayeho kubwihindagurika, dukomoka mu bitare. Ko niko ivuga? Isi yarashize, ibyaremwe bikagenda byisubiramo, ubuzima bubona kubaho. Ubwo rero ngo twabayeho kubw'amabuye kandi ngo tubaho ku rutare, ariko nanjye nizera ko mbaho ku rutare, ariko urutare rw'iteka. Kandi mfite n'izindi ntama zitari izo muri uru rugo, nazo zikwiye nkwiriye kuzizana, zisumva ijwi ryanjye, kandi zizaba umukumbi umwe, zigira umwungeri umwe. Ntabwo wagira ukuri kwigabanyijemo, wenda habaho ukuri n'ikiganano, ariko ntibyakwiyunga byombi. Ese nibyo? Oya, si byo. Ushobora kugira ubumwe bw'ukuri cyangwa ubumwe ntibubeho. Hazabaho ubumwe bwo kwibona busaguka butegeze kubaho, wenda bwazaba bushingiye kuri cyangwa ntibushingiye kuri. Aho niho kwihangana kw'abera kuri bitondera amategeko y'Imana bakagira kwizera nko kwa Yesu. Ibyahishuwe 14:12. Ariko uzi, hari interuro itangaje hano. Kwizera nko kwa Yesu. Bibiliya ifite icyitegererezo gikomeye. Murabona ko bidahagije kugira kwizera muri Yesu. Ntibihagije. Ukeneye ukwizera nko kwa Yesu. Mu gihe cy'intambara iheruka, Yesu yari yizeye ububasha bwa se. Se si byo? Nibyo. Utitaye ku byakubayeho, ukeneye kwizera nk'uko Yesu yizeraga. Urwo ni rwo rufatiro. Imana yongeraho ubushake bwayo, kuko turi abanyantege nke kandi ntacyo twakwishoboza. Ahubwo urwo ni rwo rufatiro, nicyo cyo kwihatira cyonyine. Ndifuza kugira ukwifuza kw'Imana, kandi nahitamo kujya ku musaraba, kuko namenye ko azanzura. Nzaba uw'iteka ryose. Nahitamo gupfa. Nyuma y'ibyaba byose, Yesu afite uko kwizera. Dukeneye uko kwizera. Ese ni abantu bangahe bafite uko kwizera uyu munsi? Ibyo Bibiliya isaba birahambaye. Kandi hari impamvu ituma bihambaye. Maze ubutumwa buzagera ku isi yose ko Kristo ari Umukiza, niyo mpamvu turi aha. Ijuru rikurwaho nk'uko bazinga igitabo cy'umuzingo. Imisozi yose n'ibirwa byose bikurwa ahantu habyo. Turi hagati y'ikimenyetso cya gatatu cy'icya karindwi cyakurikiyeho. Hakurikiyeho igihe cy'ikimenyetso cya nyuma cyamenwaga. Imana izavuga ubwami bwayo buje. Bisobanuye ko Yesu azaba agarutse. Aho twari amateka. Tubonye ko turi abantu ba nyuma. Turabimeruka muri ubu butumwa butangaje. Abami bo mu isi n'abatware bakomeye n'abatware b'ingabo n'abatunzi n'ububasha n'imbata zose n'umudendezo bose bihisha mu mavumo no mu bitare byo mu misozi. Babwira imisozi n'ibitare bati, nimutugeho muduhishe amaso yicaye kuri ya ntebe n'umujinya w'umwana w'intama, kuko umunsi ukomeye w'umujinya we usohoye kandi ntubasha guhagarara adatsinzwe. Ibyo ni byo bizakurikiraho. Mwihangane mwitegereze abo bantu bari kwihisha. Nta byishimo by'iyo mbaga. Urubanza niruza ukwiye kuzihagararira. Ntabwo ari ukuri kuvuga ngo abantu bose bazakizwa. Ukwiye kwihitiramo. Hakurikiraho igice cya karindwi.
ni icyungo kandi yatubwira abazarokoka. Kandi avuga ko ari abariho ikimenyetso n'abazarokoka. Mu kimenyetso cya karindwi, mu ijuru habaho ituze nk'igice cy'isaha. Ibyo ubijyanye ku isaha ya gihanuzi, ni nk'icyumweru cyangwa ni icyumweru cyuzuye. Ikibazo ni iki? Iryo tuze ni iki? Nizera ko ijuru ryose rizaba ririmo ubusa, kuko Kristo n'abamarayika be bose bazaba bamanutse gutwara abacunguwe. Kristo ajya kugarukana ubutware bwe n'icyubahiro. Tuzajyana nawe cyangwa ntitujyane nawe. Ayo ni amahitamo dufite. Kandi nabifuriza ko twakwemera ko Yesu atwitayeho. Yesu yaduhaye iyerekwa ry'intebe ye n'aho yicaye ku ntebe y'ubutware. Kandi ni we wenyine ufite ubushobozi bwo kumena ibimenyetso no kwakira ubwami. Kandi dushobora kubyemera cyangwa tukabihakana. Isengesho ryanjye ni uko twakwakira agakiza muri we, kuko ari ryo zina twahawe dukwiye gukirizwamo. Amen.